Ari ubwa mbere ubonye video zacu, byaba byiza ukanze subscribe, yewe ukamanuka gato ugakanda no kunzogera kugira ngo ujye uwa mbere ku biganiro byiza tuba twaguteguriye. Ikaze. Musore, dore bimwe biranga umukobwa mwiza wakubera umugore cyangwa se wakubera ubuzima bwawe. Ibintu bigenderwaho iyo umukobwa arambagizwa cyangwa se iyo umusore arambagiza umukobwa ashaka ko yamubera urukundo rw'ubuzima bwe bwose, bishobora gutandukana n'iby'undi hakurikijwe buri wese n'ibyo akunda. Nyamara muri rusange hari ibyo benshi bahuriraho kandi by'ingenzi biranga umukobwa ushobora kuvamo umutima w'urugo. Vuga ibi rero ni bimwe biranga umukobwa muzima ushobora kubaka rugakomera. Twihuse reka duhere ku mwanya wa mbere, umukobwa urangwa n'ubwiza karemano. Ni kenshi igitsina gore usanga gishaka ibintu cyakwisiga ku mubiri kugira ngo bagire ubwiza, nyamara abagabo benshi usanga abakururwa n'umukobwa wifitiye ubwiza karemano, kuko aba azi ko ubwo bwiza iteka azabuhorana. Si byiza rero kwisiga ibintu birenze ku isura yawe, kuko abakobwa ni beza uburyo bakurura abagabo batiriwe barisiga ibi bintu kubera karemano yabo. Twanya wa kabiri, umukobwa ushikama kuwo ari we, kwihagararaho muri rusange. Bityo umukobwa udasaragurika ngo agire impinduka nyinshi, uyu mukobwa ayishimirwa n'abasore kuko imico agaragaza muri icyo gihe bibaha icyizere ko atazahagarika kuyibagaragariza mu gihe babanye. Si byiza rero niba uri umukobwa ngo ujabagurike, muri make usaragurike, wihe kugendana n'ibigezweho, wumve ko akaje kose katagusiga, kuko ibingibi ntabwo ari byiza habe na gato mu maso y'abakubona. Twihuse reka tunyarukire ku mwanya wa gatatu, ntukabe nyambere cyangwa se nyabwangu igihe cyose guhamagara umuhungu we aguhamagare. Kuri iyi ngingo twabwira ko atari bibi rwose guhamagara umuhungu, ariko wibigira akamenyero ngo uhore umuhamagara akandi ubona we atajya aguhamagara. Bityo umusore kuba atakwandikira cyangwa se ataguhamagara, ashobora kuba atakwiyumvamo cyangwa se hari ibyo akigenzura. Twihuse reka atunyarukire ku mwanya wa kane, umukobwa usabana n'inshuti. Umukobwa uzi kuganira n'inshuti akirinda gusamara, ibingibi bituma akundwa n'abasore cyane, kuko baba bumva azamenya kubaganiriza ababo. Twihuse reka tunyarukire ku mwanya wa gatanu, umukobwa utagira ishyari. Umukobwa ugira ishyari, kugira umushiha kandi no kubana n'abandi bikamunanira. Umukobwa utagira ingeso arakundwa cyane, kuko abasore bishimira uyu mukobwa bavuga ko azanyurwa n'ibyo bazaba batunze. Hasta la vista.